Nongeye kuba nabasuhuza abakunzi ba Savi Official nk'ibisanzwe, nk'uko mubyumva uyu nguyu ni Savi. Nk'uko rero amasezerano ari ideni, uyu munsi twemeranyije ko ngomba kubigisha ukuntu wafata telefone yawe igiye kuzima ukayihuza n'iyindi. Ubwo duherukana nakweretse uburyo wareba nimba nimero ikumviriza, ndetse mbereka n'uburyo wasiba noneho nimero zikumviriza zose ukazikuraho. Uyu munsi rero ngiye kwereka noneho hari igihe ufite telefone ebyiri, ufite agatelefone gato na telefone nini, ugasanga telefone nini igiye kuzima kari mu by'ukuri gato karacyemo umuriro. Ngiye kwereka uburyo wahita ubihuza noneho telefone yawe nimba simukadi ntoya, simukadi ebyiri ziri mu gatelefone gatoya, indi telefone nayo irimo simukadi. Ngiye kukwereka uburyo noneho wahita ubihuza, ugafata ya telefone ukaba uyihuje kuri ya simukadi yindi iri mu gatelefone gatoya, kugira ngo niba baguhamagaye yandi nini yazimye witabire ku gatoya bitasabye gukuramo batiri cyangwa se ngo ukuremo indi simukadi. Telefone imwe ukaba wakoreshamo simukadi zirenze ebyiri kandi hajyamo ebyiri ubusanzwe. Ubwo uraza ukajya muri telefone aho wandikira nimero za telefone, wandike wenda *670*, iyi niyo kode. Noneho ugahita ufata iyo nimero ushaka kuba wayihuza. Ni ukuvuga ngo iyi nimero ibi ngibi ubikora kuri ya telefone igiye kuzima, ubwo ibi ubyandika muri ya telefone igiye kuzima. Noneho aha ngaha ngiye kwandikamo ubwo nimero iri muri aka gatelefone gatoya nshaka kubihuza nabyo. Wenda mpite yandika 0782869990, nshyireho urwego. Ubu iyi nimero nshyizemo nibahamagara iyi telefone mfite ndi kwandikamo kandi yazimye, ku buryo iyi nimero nshyizemo aho iri niho haraza guhita hacamo, nemeze. Bahita bavuga ngo "Call forwarding registration was successful", bivuze ngo birakunze, bivuze ngo iyi telefone ubu nyizimije bakampamagara iriya nimero nanditsemo niyo yacamo. Noneho rero igihe ubikoze umaze gucaginga umuriro umaze kuwubona, uhita ugaruka ukaza none muri ya telefone yo wabyandikiye, mukandika *#002#, ugahita wemeza kuri ya nimero noneho yari yazimye. Bagahita bavuga ngo "Call forwarding erasure was successful", bivuze ngo noneho ndabisibye mbikuyemo, ubwo nayo igarutse ku murongo, noneho zose zirimo zirakora. Murakoze cyane rero, yari Dominique nk'ibisanzwe nk'uko mubyumva, YouTube channel ni Savi Official 2, babwiye ngo ndabakunda cyane. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo nyandikira muri comment cyangwa ukampamagara kuri 0790172234. Ndabakunda cyane, ciao ciao. Mbibutsa gukora subscribe ndetse na share kugira ngo YouTube channel ibashe kuba yazamuka ndetse bigere no ku bandi.